ibyo twe mfite twari kuganira kugira ngo batumenyeshe ibyo badutekerezaho batubaze nimba tuzemera ko bafana bacu koko basagariye uwo musifuzi. So twaganiriye nabo batubwira raporo zakozwe na security officer kuri ku kibuga ariya twakeneye Bugesera, batubwira izindi raporo zagiye zikorwa n'inzego zitandukanye batugaragariza imyitwarire itaragenze neza ku bafana ba Kiyovu. Bamaze kubitwereka twaganiriye, ikintu cya mbere cyari kirimo ni ugusaba imbabazi mu rwego rwa Kiyovu Sport nk'ubuyobozi bwayo, kuko ibyo bintu babifitiye rekodi, bafite amakamera zibigaragaza. Twabisabiye imbabazi tugaragaza ko ari amarangamutima y'abafana, ariko nta ruhare ubuyobozi bubifitemo, kandi ko natwe tubereka ingamba twafashe ndetse n'ibihano twafatiye bamwe mu bafana bakoze ayo makosa. Urumva uyu munsi twari kuganira nabo batugaragariza ibyabaye, natwe tubabwira ibyacu. Twaganiriye ku mpande zombi ariko nta bihano bigaragaye, nta bihano twaganiriyeho yuko byafatirwa ekipe. Kuko twebwerega intambwe twateye bwa mbere no guhana abafana bacu babikoze, twabikoze. Ibi bintu ni siporo, ntago ari uguhangana. Twari abahanya abafana bacu, ubwo nimba ndumva atari na ngombwa ko baduhana nka ekipe, kuko twe twihaniye abafana bahaniye ekipe. Ntago ni siporo, byabijemo nko guhangana, kandi nta guhangana kurimo. Ni siporo, nta kindi kibazo kinini kirimo. Byanze bikunze bishobora kugira ikibikurikira. Ubwo twaganiriye impande zombi kandi twabumvishe, nabo kandi batwumvishe, baduteze amatwi baratwumva rwose. Ni ibintu byiza abafana kuba bagira amarangamutima atuma batishimira imisifurire. Ni ibintu bibaho ku isi yose, bibaho, ariko nta ruhare club ibifitemo cyangwa ubuyobozi bwa club. So twe twahannye abafana bacu, twabibagaragarije, batubaza ibihano twabahannye, turabibereka, badusaba ko nyine ubu ni ugutegereza, natwe turategereje. Oya, kuza kuri match bwo bazaza kuri match. Imyanzuro sitarafatwa, ntago umwanzuro. Bazaza kuri match nkuko bisanzwe bazitabira ari benshi, kuko ndakeka nta gikuba cyacitse. Ntago sinkeka ko hari imyanzuro badufatira nka club, kuko abafana bagomba guhanwa. Ariko ko babikoze se bagaragaye, ntagara abafana bose ba Kiyovu Sport babikoze. Bamwe mu bafana babikoze bari ibihano bateganyirijwe na ekipe. Ubwo ibindi ni ugutegereza tukareba federasiyo icyo yabikora, no kwitabira ari benshi kandi bakaba nyuma ya ekipe yabo bakayishyigikira nk'uko bisanzwe. Tukara ko twatsindiye umukino, kuko turacyari muri kuruse y'igikombe. Turamutse dutsinze iyi match, byadushyira ku murongo mwiza no ku mwanya mwiza wo kuba twagumiza kwirukanka ku gikombe cya shampiyona. Murakoze cyane.